Muraho nshuti zanjye. Ikoranabuhanga rikomeje gutera imbere cyane, none ubu hari AI nshya yitwa AI Sora, ivugwa ko ishobora gukora filime yose mu masegonda make cyane. Ariko se ibi bishoboka bite? Ese iyi tekinoloji izadufasha cyangwa izatwara akazi kacu? Reka dusobanukirwe uko ikora, ibyiza byayo ndetse n'ingaruka zayo. Sora AI ni iki? Sora ni ubwoko bushya bwa Artificial Intelligence, AI, bwatejwe imbere na OpenAI, bukaba bushobora gukora amashusho, video kuva ku busa, from scratch, nta muntu ubigizemo uruhare bugaragara. Sora AI ishoboye iki? Gufata amagambo umuntu avuze, text, ikayavanamo video ifite amashusho asobanutse, kubyara video z'amasegonda 60 zifite ubuziranenge buri hejuru, gusubiramo video zitandukanye, kuzinoza no kongeramo ibintu bishya. Hanyuma reka tujye kuri topic igira iti: "Ni gute Sora ikora?" AI ifata amagambo uvuga, text input, igenzura ibirimo, ikareba uko ibintu bigomba kugenda, ibyara amashusho afatika nkaho ari ukuri. Ushobora kwandika uti, wowe uri kuyikoresha ushobora kwandika uti: "Umwana uri kugenda ku musozi mu kirere cyijimye afite imbwa." Sora igahita ikora video igaragaza ibyo. Ese iyi Sora AI ibyiza byayo ni ibihe? Izorohereza abahanzi n'abatunganya amafilime, nta bikoresho bihenze bikenewe, gutanga amashusho meza ku bantu bose. Ushobora gukora filime yawe utiriwe ushaka studio. Gufasha uburezi mu mashuri, abanyeshuri bashobora gukora amashusho y'amateka cyangwa siyansi mu buryo bworoshye. Hanyuma se iyi AI birashoboka ko yazadutwara akazi, cyangwa se igatwara akazi bamwe na bamwe bakoraga mu bintu bya tekinoloji, cyangwa se bakoraga mu bintu by'amafilime, cyane nk'aba director, abakameramani, abanditsi? Nubwo Sora AI ari tekinoloji y'ikirenga, hari impungenge nyinshi. Izindi izatwara akazi k'abatunganya amafilime n'ababishushanya, abashushanya amafilime, abo bose ni abo bishoboka ko bazaburiramo akazi. Ese wowe iyi AI urayumva ute? Ariko se ibi si ibintu bishobora guhindura uko twari tubayeho mu by'ukuri burundu? Nawe wadusangiza igitekerezo cyawe munsi hano muri comment, kandi wibuke gukanda subscribe.